Umwe n'ikipe ya Rayon Sport ni Haruna wari uri muri Libya. Ikibazo cya mbere twakubaza ni ukubera iki byagenze bite, kubera iki wahisemo kugaruka mu ikipe ya Rayon Sport nyuma y'imyaka 17? Bo murakoze. Nibyo koko nari ndi muri Libya, ariko ndakeka kuza muri Rayon Sport ni iby'agaciro. Cya mbere nicyo cya mbere nabivugaho. Ikindi, nari mfite nanjye ibintu nshaka gukora hano, akaba ari nabyo byatumye akenshi ngira imbaraga zo kongera kuguma mu Rwanda, nkanadesida gusinyira Rayon Sport. Haruna. Ibyo ushaka gukora, hari abavuga ngo urashaka kwigira ubutoza, akaba ari byo byatumye uza mu Rwanda. Tubwira ukuri kwabyo. Mba kwigira ubutoza nabyo birimo, kubera ko n'ubundi sinari kubona umwanya wo kongera kugaruka iyo nza gusohoka, ko n'ubundi ama ekipe nari nyafite. Ariko narebye cyane kuri future, ariko no kuza gukina muri Rayon Sport. Rayon Sport ni ekipe nkuru mu Rwanda, ni ekipe nkeka ko kuyikinamo atari bibi, akaba ariyo mpamvu nafashe ibyo byemezo. Haruna, ekipe ya Rayon Sport ujemo ni ekipe inyotewe igikombe cya shampiyona, ni ekipe navuga ko abakunzi bayo banyotewe kuba yasohoka. Nk'umukinnyi mukuru, ni iki ubuyobozi bwagusabye muri uyu mwaka wasinye? Mbo nibyo koko Rayon Sport inyotewe igikombe, ariko ndakeka njyewe nka Haruna njyenyine ntabwo nabishobora, akaba ariyo mpamvu hari ibyo twavuganye ndetse twemeranyije, yaba mu kibuga ndetse no hanze yacyo, kuko buriya gutwara igikombe birimo ibintu byinshi cyane, yaba mu kibuga, muri vestiaire, kuba hamwe n'abakinnyi, gushyira hamwe. So ni ibintu byinshi cyane nkeka twavuganye, kandi Imana nidufasha tuzabikora. Naho kuvuga direct ngo wenda 100% icyo gikombe, ni ibintu bizadusaba gutegura. Tuzategura yaba ku bakinnyi, yaba no ku buyobozi ndetse n'abafana ba Rayon Sport, kubera ko nabo barakonta cyane. Ariko ndakeka ko ekipe barimo bakora ni ekipe nziza, ni ekipe ubona ko nituba hamwe icyo gikombe tuzagitwara. Urebye noneho ku bandi, APR abakinnyi n'imigura bo hirya urabumva, Polisi urabumva, na Rayon Sport yibanze ku isoko rya hano cyane. Mbona bishoboka muri ku rwego rwo guhangana n'ayo ma club? Bongeye icyo navuga, tuzahangana kandi tuzahangana cyane, kuko hano ni mu rugo, shampiyona hano turayizi. Ntabwo navuga ko ayo ma ekipe ari kugura abandi bakinnyi bo hanze atari gukora ibintu byiza cyangwa se atari kugura neza, ariko ngewe icyo ndeba, ndafokasinga kuri Rayon Sport. Ku mutima wanjye ndumva ntabwo binteye, ndumva ntabwo binteye, kandi nk'uko nahereye mbivuga, nidushyira hamwe tukaba hamwe tuzabikora. Ndatanga urugero rutoya muri AS Kigali, najemo n'ubundi bimeze gutya, ariko ekipe twayishyize hamwe dutwara ibikombe bigera muri bitatu. So nta kidashoboka muri football. Haruna aho anyuze mu Mavubi, kapiteni ukiri muto, AS Kigali ugarutse uba kapiteni, Rayon Sport naho mu byo mwaganiriye uraba kapiteni? Bo ibyo ntabwo nabivugaho, kubera ko buriya ekipe igira ubuyobozi uhereye ku mutoza. Ntabwo ngewe nanabikunda cyane, nubwo wenda bindimo cyangwa se mbikoze igihe kirekire, ariko umutoza nabona ko mbikwiye nzamuba, nta kibazo. Abayobozi nibabona ko mukwiye nzamuba, ariko ntabwo ariyo ngewe nzanye muri Rayon Sport cyane. Ikinzanye muri Rayon Sport cyane ni uko hari icyo nayifasha mu gukora bya bindi wenda bari bamaze igihe banyotewe. Naho ibyo bya brassard, burya nubwo ntayambara, ariko nyine ndi umuyobozi imyaka hafi 18 ndi umuyobozi. Ndakeka nubwo naba ntacyambaye n'ubundi nzakomeza nyobore. Ariko Haruna, iyo myaka 18 uvuze niyo abantu bibaza bakaba bati: "Haruna aracyarimo." Hari n'abarenga bakaba bati: "Haruna arashaje mu myaka 18." Ibyo bintu urabyumva? Iyo ubyumvise, kubera umuzigo cyangwa kubera motivation? Bo smartphone ndayifite, mba kuri social media. Ngewe icyo nabwira abantu, icyiza cy'umupira, umupira ntabwo bawukinira mu cyumba, umupira bawukinira ahantu hagaragara. So abantu kuvuga ko nshaje, bo nta nubwo mbyanga, kuko nta nubwo naba nshaje ubusa. Ariko icyo mvuga ni uko ngewe Haruna ntabwo nkunda kuvuga ibintu byinshi kuri football. Buriya football irivugira mu kibuga, ariko ibyo bavuga byose ngenda bikunda, kubera ko bintera imbaraga zo kubapuruva, bintera imbaraga zo gukora, bintera imbaraga z'ibintu byinshi cyane. So ntabwo mbyitaho cyane, nta nubwo nabanga. Buri wese buriya areba, buri wese Imana yamuhaye ijisho rye mu buryo butandukanye. Ariko icyo navuga ni uko Rayon Sport abayobozi. Gufata decision yo kunsinyisha, kunzana muri ekipe, si uko ari injiji, ntabwo ari uko wenda batareba, ntabwo ni abantu b'abagabo bafitiye ingo, so ibyo bakora barabizi. Ariko icyo navuga ni uko gusaza kwanjye maze iyo myaka mbyumva, ahubwo keretse niba narakecuye, kubera ko maze imyaka myinshi cyane numva ko nshaje ariko nkikora akazi. Ntabwo umuntu usaza bamugura hanze, ntabwo umuntu usaza akomeza akora. Niyo mpamvu navuze, ngenda ndashimira Imana igikomeje kuniza imbaraga, kandi n'ubundi nzabereka ko nshaje, nibo bazadesida. Ijambo rito ku bafana ba Rayon Sport. Mbo ijambo rito ku bafana ba Rayon Sport ni uko bikwita ku magambo y'abantu nyine nk'abo ngabo. Buriya hari n'ababivuga ari ugusenya, batabivuga nk'abasportifu. Gusaza bibaho, ba Cristiano Ronaldo baracyakina umupira, bafite imyaka hafi 40 na, kandi ni abakapiteni b'ama équipe nationale, ni abantu bahembwa amafaranga menshi, ni abantu bafasha ekipe zabo. So ku bwanjye rero, abafana ba Rayon Sport, icyo nababwira ni uko abayobozi babo ntabwo bigeze bibesha, bigendera ku marangamutima y'abandi bantu ku ruhande. Twebwe icyo nje gukora bazakibona, kandi Uwiteka nakomeza kuntiza imbaraga, Rayon Sport nzayifasha kandi nzayifasha ibintu binini. Nicyo nababwira. Yakoze cyane.